bakunzi bacu, bakunzi imboga zacu dukunda kuhuriraho, ukuri ganza n'izindi mboga zose duhuriraho. Reka mbibutse aho muzaba mubona gukora ikiganiro, gukurikira ibiganiro byacu, gukora subscribe, like ndetse na share ku biganiro byacu. Uru rubuga rero mubona turiho hano, nagira ngo n'urusanzwe n'urusanzwe gusa nuko rugiye kujya rucaho ibiganiro binyuranye. Kugira ngo mwajye mubona haza ibiganiro bazajya bihajyaho update ku makuru n'ubundi buryo turi gukoresha cyane cyane kuvugwa mu Rwanda, kandi mu buryo bwihuse, minota mike cyane. Murabona ko hatangiyeho ibiganiro, nubwo muri kumva hirindi jwi, ariko ntimuzagire ikindi kibazo. Nagira ngo rero hano twari turi kuri inkuru ya y'irisengo ry'inzu ya Bamporiki hano mu Rwanda. Bamporiki ngira ngo muramuze, Eduard ufungiye mageragere, wabaye umuntu ukomeye mu Rwanda, wabaye umudepite, wavuze ibintu bikomeye cyane kuri ba Karasire Mabru ubwo bafungwaga. Bamporiki rero Eduard na mama we ngira ngo ni inkuru zagiye zivugwa cyane cyane, wakundaga kwivugira ibintu nta kintu yitayeho. Ati mama wanjye, ati yari abantu, none nyumbere bakibona mara kubona iyi nkuru y'isenywa ry'iyi nzu ya Bamporiki, hari abavuze bati ndakurahiye iyi nzu ya Bamporiki cyangwa se iyi hoteli ye, wasanga ari bimwe nyina yamubwiye ati uko bakuzamura niko bazakuvunira umuheto. None dore ko wavuga ati se nibyo byaba bibaye, kuko bya byose gusenyera umuntu ni igihombo. Twagiye tuvuga dute burya ibintu iyo byuzuye, iyi nzu zo kuvuga ko ariya none ni inzu imaze igihe kirekire, aho kubona isenywe nyine na bya bindi tuvuga tuti burya ntawe bitageraho. Ngira ngo rero muri kugenda muyibona mu mashusho aho ngaho ku ruhande, ariko si ikiganiro gusa, muraza gukurikiraho n'ikindi cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nyuma y'iki ngiki. Ariko iyi nzu yasenywe kubera iki? Ni inkuru yari ivugwa hano cyane, ariko twabashije kubona iyo shusho yayo, abantu bayitwohereje bati dore ukuntu biri kugenda rwose, irebere kwa Bamporiki uko ibintu bimeze. Ati ibintu ntabwo biboroheye rwose, bamusenyeye neza neza neza, irebere. Hano rero nubwo bivugwa gutyo ko basenye inzu ye, ariko hano ndabona ibinyamakuru byo mu Rwanda, ari ikinyamakuru cyanditse ngo amashereke inyuma ngo ku nzu bivugwa ko ari iya Bamporiki yatangiye gusenywa. Uku gicamunsi rero cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 Mutarama 2024 ku mbuga nkoranyambaga hasakaye amashusho y'inzu bivugwa ko ari iya Bamporiki irimo gusenywa. Ni inzu iherereye mu mudugudu wa Radari mu kagari ka Busanza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Inzu ya Bamporiki rero yitwa Nyungwe House, ni iwacu gakondo rited. Iravuga yuko kuri byerekeye ino nzu, kagari ka Busanza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali. Inzu ya Bamporiki yitwa Nyungwe House, ni iwacu gakondo rited, ihagarariwe na Mike Karangwa. Bivugwa ko yagurishijwe umuntu utuye mu mahanga, ariko ngo ntarakorerwa mitasiyo. Imvaho nshya turi gukesha iyi nkuru yamenye ko uwaguze iyo hoteli, byavuzwe kenshi ko ari iya Bamporiki, yashakaga kuyihindura ikagirwa ibitaro, ariko ko umujyi wa Kigali utari wamusubiza. Mu gihe rero bimeze bityo, Mike Karangwa uhagarariye Nyungwe House ni iwacu gakondo rited, yahise atangira kongeraho inyubako zitasabiwe uruhushya ku rubuga rwa igisi rwahoze ari urwa Twitter rukoreshwa n'uwitwa Mike Karangwa. Yagize ati zimwe mu nyubako za hoteli Nyungwe za Bwana Bamporiki ziri gusenywa muri Busanze. Imvaho nshya rero ntiyashoboye kuvugana na Karangwa uhagarariye iyo kampani, kuko telefoni ye atayifata, ntarasubiza ubutumwa bugufi yandikiye. Ibaruwa rero imvaho nshya ifitiye kopi yanditswe tariki ya 5 Mutarama 2024 mu mujyi wa Kigali, igaragaza ko hari inyubako nshya yongewe kuri iyo hoteli itabifitiye uruhushya. Ariko se ibyo bibaho simbizi, kuko urabona ko izi nyubako niba muri kuzireba neza urabona ko ari inyubako zimaze igihe, ntawamenya impamvu banditse ibi ngibi, niba tekinike ntuza zo mu nda y'ingoma ntiwamenya, niba ari kugira ngo bitagira ati nayo se baramusenye cyangwa bizagazaga, ariko ntiwamenya. None bavuga ko urwandiko rwandikiwe rero ubuyobozi bwa Nyungwe Hoteli ni iwacu gakondo rugaragaza ko inyubako zirimo gusenywa zubatswe mu buryo butakurikije cyangwa se butubahirije ibiteganywa n'amabwiriza ajyanye n'imitunganyirize n'imijyi y'imyubakire. Amabwiriza aravuga ko iyo wubatse ibintu by'akajagari usabwa kubikuraho
utabikuraho inzego zibifitiye cyangwa zibishinzwe zikabikuraho ukazirengera ikiguzi cyabyo. Uburenganzira bwakozwe rero tariki ya 3 Mutarama 2024 bushimangira ko hari ibitari bisabunzwe ku nyubako byongeweho nta ruhushya bya nyiri hoteli basabwe guhagarika imirimo yose y'ubwubatsi kandi banikuraho inyubako nshya zose zongeha mu gihe kitarenze iminsi 3. Ba nyiri hoteli basabwe guhagarika imirimo yose y'ubwubatsi kandi banikuriraho inyubako nshya zose zongeweho. Umujyi wa Kigali wafashe umwanzuro wo kuvano akajagari kandi ikiguzi cyabyo kikishyurwa. Hano rero ni urumva ko ari umujyi uyanze kuzikura ngo ari ku mujyi wa Kigali ufata ikingi. Hano rero ikigaragara nubwo bari kubivuga urumva ko n'abavuga ko inzu ngo iherere ngo mudugudu wa Radari ngo mu kagari ka Busanza mu murenge wa Kanombe mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali inzu ya kampani rero yitwa Nyungwe House ni wacu Gakondo Limited ihagarariwe n'uwo bita Miki Karango bivugwa ko yagurishijwe umuntu utuye mu mahanga ariko ngo ntarakorerwa mitasiyo. Niba tarakorerwa mitasiyo yaragurishijwe bamoriki se yaragurishije iyo nzu ye ntarakorerwa mitasiyo n'uguva rero ko niba tarabona ibyangombwa by'ubutaka n'ubundi iyo nzu ntirabiye ntarakorerwa ngo mitasiyo. Umve icyo kintu ngo imvaho rero yamenye ko uwaguze iyo hoteli byavuzwe kwenshi ko ari yabamporiki yashakaga kuyihindura ikagirwa ibitaro ariko ko umujyi wa Kigali utari wamusubiza. Ah ntabwo ibi bintu birimo jistoma nago birimo byumvikana ibi ngibi urabona ko imvanshi iri kuzerekana ko inzu yabamporiki yigurisha ariko umuntu yaba atarakorerwa mitasi ataramara kugurisha mitasi no kuvuga ko muba mutarakohererekanya inzu bitarabijyawe ugatangira kuyubaka kandi mutaramara kugira mutaramara kurangiza inzu itari y'ibiyawe simbizi neza ubundi yabona ibyangombwa gute kandi atarakorerwa mitasiyo n'ubundi ibyangombwa niyabibona ataramara kubona mitasiyo kuko inzu bikiri mu maboko yabamporiki keretse ariwe ugiye kwaka uburenganzira bwo kubaka iyo nzu. Imvaho nshya rero yamenye ko waguze iyo hoteli byavuzwe kenshi ko ari yabamporiki yashakaga kuyihindura ikagirwa ibitaro ariko umujyi wa Kigali utari wamusubiza ngaho. Imvaho nshya yamenye ko waguze iyo hoteli byavuzwe kenshi ko ari ubusimba yishyobwe ko byavuzwe kenshi ko ari yabamporiki none se hano urumva ko hari ukuntu bashaka kwerekana ko inzu atari yabamporiki byavuzwe kenshi ko ari yabamporiki none se si kandi hejuru berekana ko bamporiki yayigurishije n'uwo muntu ariko bakaba batarakora mitasiyo none se vuga ko imvaho nshya yamenye ko uwaguze iyo hoteli byavuzwe kenshi ko ari yabamporiki yashaka kuyihindura ikagirwa ibitaro ariko ko umujyi wa Kigali utari wamusubiza yari gusaba gute ko ahindura iyo nyubako kandi atarakorerwa mitasiyo. Iyo utarakorerwa mitasiyo mubanze mubimenye mitasiyo bigenda bite. Mwizerwa agiye kugura inzu na bamporiki n'urugero igihe rero tugomba kujya kwa noteri tugakora icyo bita mitasiyo tugahererekanya inzu bamporiki agasinyira ko mpaye inzu tuguze inzu aho ngaho rero duhita dukorera mitasiyo nkabona ibyangombwa by'ubutaka none zavuga ko atarakorerwa mitasiyo gute kandi baramaze kugura inzu bamporiki yarayigurishije n'ubu ngubu. Iyi nzu ikigaragaza njye uko mbibona ndacyari mu maboko ya bamporiki sinzi impamvu uri kumva hano kumva njye sinzi impamvu babigura baravuga ngo yatangiye ngo yatse uruhushya rwo kugira ngo avugurire iyo nzu yari kwaka uruhushya atarakora mitasiyo adafite inzu mu maboko ye yari kwaka se ashingiye ku kihe cyangombwa cy'ubutaka adafite kandi kikiri mu maboko ya bamporiki atarakorewe mitasiyo neza ubundi yaba yaraguze gute inzu yahereza amafaranga batahererekanye inzu bajya kwa notera akamuhereza amafaranga yamara kumuhereza amafaranga bakandikirana ko baguze inzu mitasiyo ikaba yarangika birabaye amaye nka data. Hano rero hano abantu bari gushaka kuducurika nkaho tutaba tubizi ibingibi tuba tubizi cyane ibyerekeranye n'ibintu bya mitasiyo ariko ikigaragara nuko iyi nzu ya bamporiki Edouard hano kuri ruhande y'ubiru nkuko mwabibonye mu mashusho hirya no hino ibice bimwe babikubise hasi cyangwa se ahangaha urabona ko ari ibice binini ahangaha kame mu bari gukubitagura hasi ariko kuvuga ngo akajagari ugiye kureba ubundi se niba ari ibitaro bazashyiramo ibitaro byubakwa bite kwangaha wasanga ari izindi serivisi bazakoreramo n'ibindi bari kuyisenyera ikise mutubwire impamvu isenywa ryayo ni ukuvuga ngo rero ikigaragara kandi ngiye mbona nuko iyi nzu ari iya bamporiki kubera ko bavuga ko nka imvaho nkivuga ko batarakora mitasiyo
uko bari batarakora imitasiyo nicyo kirekana ku inzu n'ubundi kiri mu maboko y'abamporiki Edouard kandi ntago kuvuga ngo yarayigurishije ngo ariko ngo bari guhamagara ngo hagare inyungu ze ngo akaba ntakina ravuga kandi ngo barangize ngo yagiye kwaka ibyangombwa ngo wayiguze yakwaka ntago yakwaka ibyangombwa ntakina arashingiraho kerekana iyo ngiyo nzu reka rero twikomereza muri Republika ya Demokarasi ya Kongo twiyumvire na nibi biri kuhatangazwa ariko mu byukuri kubyerekeranye nibi ngibi bigendanye n'uyu musirikare wa muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bavuga barashe ndetse bakanafata ngo nabandi babiri turabigarukaho ariko hagataho ngaho tubibutse yuko muri Kongo ari kuvugwa makuru nanone y'ingabo za Kongo ndetse n'ingabo za MONUSCO nako za SADC sivuga ko zitazakora nk'ingabo za MONUSCO bamaze guhumuriza abaturage rwose bababwira bati rwose muryame musinzire ntago tuzakora ntago ingabo za SADC zije gukora nk'ingabo za MONUSCO zo zije kurwana ntago zizarebera ndetse banavuga yuko ibitero bikaze byatangiye kugabwa ku ngabo za M23 hari ibinyamakuru biri kuyitahita hirya no hino byabyo muri Kongo n'ibyo handi biti ndetse n'ububiko n'iki byose byatangiye kuraswa bya M23 ndetse ubona ko SADC ibyo ari byose ngira ngo murabizi ko SADC irimo Afrika y'Epfo irimo Tanzania byonyine izo ngabo ni ingabo zikomeye cyane kandi zifite ibikoresho bihambaye hagataho ngaho rero turi ku makuru yo mu Rwanda niyo duhereyeho turi bugaruke turasoreza ku makuru yo mu Rwanda n'ubundi no hagatanga turi ku makuru yo mu Rwanda reka mbibutse gufata iyi channel yacu tuyikoreho subscribe like ndetse na share hari channel mwagiye mubona ndagira ngo muyigeho iriya channel muri buze kubona ngo mwirongi nayo ni channel yacu tugomba kujya tubagezaho amakuru yacu nubwo atari njye uzajya yabagerezaho nuko ngiye kusanya bakanguriraho hari n'undi uzajya dufasha kubagezaho amakuru ariko mu magambo make cyane nibura zajya biminota mike yakabakusanyiriza amakuru yiri hano nta busesenguzi buzaba urimo n'amakuru busesenguzi muzamu busaka kuri ganza iyo yitwa gukuri ganza sheki nari kwiza guhinduka umwirongi no kugira ngo dutandukanyisha no cano bityo muzajya mubona iyi ngi yigiye kujyaho ibi ngi reka rero dukomeze n'iyi nkuru ariko icyo twashaka kugira ngo tubabwiye n'icyo ngicyo kunze bacu bakunze iburubuga rwacu kuri ganza ndetse no kuri tsinda twongere tubasuhuze hirya no hino ku isi mukomere cyane kandi tubabwira tuti umwaka mwiza mukomere abwira nti ni umwaka w'umuvuduko rega niko mbabwira nti uyu mwaka turi kuvuduka cyane ariko tuvuduka mu byiza cyane kurusha uko abantu bavudukira mu bibi ni umwaka urimo ibintu byinshi cyane hano rero nari inkuru iri kuvugwa cyane turagaruka turebe mu gitondo kuri uyu wa kabiri ingabo z'u Rwanda zirashe umwe mu basirikare batatu ba RDC bari binjiye mu Rwanda abandi babiri zirabafata RDF yavuze ko warashwe ari uwari ugerageje kuyirwanya hano ni itangazo ryasohowe na RDF cyangwa se Rwanda Defense Force ibinyamakuru byano mu Rwanda byabyanditse ariko ngiye kubona ibinyamakuru byagiye byandikaho mu buryo bunyuranye hano numva ko iri ni itangazo ry'u Rwanda hano ni ibinyamakuru nk'ikinyamakuru kimwe kiravuga gutya mbo ibindi nabyo bikagenda bivuga mu bundi buryo bugiye bunyuranye turagenda tunyuza mu bindi binyamakuru hano ku ruhande rumwe iryo ni itangazo ry'u Rwanda nk'uko ryatangajwe hano cyangwa se ryasohokeye hano bivuga yuko yashigerageje kubarwanya ariko babiri bagafatwa umwe akagira ntiturame tugiye dukoze iyi nkuru ntiturabona version ya Republika ya Demokarasi ya Kongo shobora kuzivuga iti sabacu tabangaho barabeshya sabacu ti na nibyo bakinye uswati kazivuga iti baduteye badushimutira abantu cyangwa se kavuga iti ntibigeze biba barabeshya cyangwa se ti byabaye barengereye cyangwa bibaye bibeshya imipaka ibintu nk'ibyo ngibyo hano rero hano mu Rwanda tujuru bakomeza bavuga ngo iki kubyerekeranye
na kino kintu ntabwo turi abo hano kubyerekeranye kino kintu kigendanye nino nino yemeje urupfu rw'umusirikare hano umusirikare wa Kongo winjiye mu Rwanda hano reka turebe ukuntu izindi hano mu Rwanda bakomeza bavugivuga ngira ngo nabonye biri kugenda bivugwa mu buryo unyuranye ibinyamakuru bimwe biti yinjiye yinjiye ku butaka mu buryo butemewe umwaza narasa bituma RDF murasa kubera ko yarashatse kubarwanya kwa ibintu nk'ibyo ngibyo nubundi urumva sinza abasirikare batatu niba bari baje bateye ntekereza ko ari icyakibazo cy'umwuka mubi nanone tuje urukomeje hagati y'u Rwanda kuko buriya abasirikare bashobora kuza mu Rwanda mu gihugu bakajya mu kindi gutyo ariko babaye ari ibihugu bibana neza amprise biri no mubi no mureyase agiye wenda kwinjira mu gihugu n'ikindi ufite imbunda bitemewe bashobora kugufata bagusubiza ikindi gihugu bati yaje utekereza umutekano mukeye ariko hano harimo n'umwuka mubi usanzwe uri hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuko leta y'u Rwanda Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinja leta y'u Rwanda kuyigabaho ibitero mu mutaka wa M23 nubwo u Rwanda ibyo ngibyo rutabikozwa ruvuga ruti ntago ari byo leta ya Kongo gusa ubona ko na leta z'amahanga za Amerika n'ibindi bihugu byose byagiye byemeza cyangwa zibwira ku Rwanda ati mukuri ingabo zanyu hariye cyangwa zibikemurehe gusutena ibyo ariko ari byo navuze nti niba Kongo u Rwanda nubwo rubihakana niba Kongo koko ibasha gukonvinka ibihugu bikomeye ku isi bikajya mu mutaka wayo Kongo yabifite ibindi birenze nuko rero hano twigarukiye ku inkuru bavuga ko umusirikare wa Kongo winjije imbunda mu Rwanda ngo winjiranye imbunda mu Rwanda yarashwe na abasirikare batatu ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo barenze umupaka baza mu Rwanda babiri muri bo baje gutabwa muri yombi n'inzego z'umutekano mu gihe mugenzi wabo wari ufite imbunda yarashwe agapfa ubwo yagerageza kurwanya akoresheje imbunda ibi byabaye mu rukerera rwo kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 Mutarama 2024 hafi y'umupaka uhuza u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubwo aba basirikare bagaragaraga mu kagari ka Byahi ho mu murenge wa Rubavu aba basirikare mu muhanda wa kaburimbo mu matara noneho bahagarikwa n'irondo birangira birukanse baratatana ngo bahagaritswe n'irondo birangira birukanse rero ngo baratatana nyuma yawe iyo gutatana rero babiri baje gutabwa gufatwa n'inzego z'umutekano umwe afatwa mu mudugudu wa Rurembo mu kagari ka Byahi undi mu mudugudu w'Isangano mu kagari ka Rukoko mugenzi wabo wari ufite imbunda yarasiwe mu mudugudu wa Gafuku mu kagari ka Gikombe mu murenge wa Rubavu ubwo yageragezaga kurwanya inzego z'umutekano namwe ni ikinyamakuru n'amakuru dukesha izi nzego za hano mu Rwanda nako ibinyamakuru byano mu Rwanda turaza kureba ikindi kintu babivugaho kuko araho nigeze kubona bavuga muretse muze kubyumva none amakuru aturukaho aho bafatiwe nuko byagaragara kuko bari basinze kuko baza wabonaga bitwara nk'abari mu gihugu cyabo kandi bakagenda ntacyo bikanga urumva rero ko titujuru nongere babwire ko ari ikinyamakuru cyano mu Rwanda ati baje kigaragara nuko batari baje guteza umutekano muke nkurikije iki kinyamakuru ku iparagrafi ati bazaga ubwa amatwara aturukaho bafatiwe nuko byagaragara ko bari basinze kuko baza wabonaga bitwara nk'abari mu gihugu cyabo kandi bakagenda ntacyo bikanga numva ko wenda bari baruhaze banyweye wenda bakarenga imipaka bakagumya bigendera bagira ngo bari mu gihugu cyabo hakundi mipaka iba yegeranye n'icyo uryano ku mupaka nago biba byoroshye ariko ikigaragara nta hanga kukurikije iki bivuga cyangwa se cyangwa icyo bavuga bigaragara ko nta kibi cyabaye cyangwa cyari bari bagamije cyangwa gutera u Rwanda cyangwa iki ubwo nibyo abantu bagomba kumenya none rero kugeza ubu nta kinzego rero z'ubuyobozi ziragira ko zitangaza ku byabaye gusa amakuru avuga ko kuri ko hari mugire igitangazwa mu gihe umuryango wa LGVM urabanza umaze kugera aho byabereye ndetse no gukora raporo y'ibyabaye kuri uyu wa gatandatu rero kuri uyu wa gatandatu nabwo mu masaha y'ijoro umurenge wa Busasamana mu kagari ka Rusura umurenge wa Gabiro nabwo abasirikare ba FARDC
bibye ngo nk'eshanu ngo z'umuturage ngo witwa ngo nta muhanga Venuste kuko ibintu bitavuzwe kuri wa gatandatu kwa gatandatu ngo bibye nk'eshanu ngo barazijyana ngo basirikare ba Kongo nta wamenya none rero RDF yemeje urupfu rw'umusirikare ntabwo tukirabo kwishyira ngo hano rero yingira ngo iyi yari inkuru y'ikinyamakuru cyahano mu Rwanda bita umuseke niyo nkuru cyahereyeho ngagomba kubazwa niyo nkuru cyahereyeho nyuma rero baza kuvuga yuko RDF yemeje umusirikare wa Kongo warasiwe irubavu noneho hano mwibuke ko twabanje kwi inkuru banditse ni inkuru ya kabiri bindi banditswe RDF ngo yarimaze kubyemeza ariko umuseke wari wamaze kwandika yuko abo basirikare baje bose bidegembye ubona bari sanari b'igihugu cyabo basinze ntacyo bibabwiye wasanga wenda bagezeho babona atari mu gihugu cyabo cyangwa se babakanze bavuga ikinyarwanda bakirukanka bati buryo twageze ahantu hatari iwacu gusa nyine ibyo nabyo wenda ntiwavuga ko ari ibihugu bibanye neza ari ibihugu bibanye neza bimeranye neza nta kibazo bifitanye aho ngaho nta kibazo ariko ibihugu biri mu ntambara bihanganye aho ngaho bisaba kugarida silence bisaba rero kucunga cyane cyangwa se kugira discipline ukamenya aho ugomba kurenga buriya nyine ntago babyoroshye RDF rero yemeje urupfu rw'umusirikare wa Kongo warasiwe irubavu n'indi nkuru ya kabiri ubwo yari bari bamaze gusohora cyaje umuseke waramaze gusohora deja igisirikare cy'u Rwanda cyemeje amakuru y'urupfu rw'umusirikare wo ngabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo mu ngabo za Republika ya Demokarasi ntako ari harana demokarasi amusore ni demokarasi uko bafite demokarasi baratoye ejo bundi nyirango muranabizo no muri Republika ya no muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kise kidaratsinda none bose abo bari bari kumwe mu matora bose bagabanganya imyanya uko bagiye bakubabona amajwi akurikirana ibyo nibyo mbona aho ntavuze banga yuko natwe tujya mu matora yaba twajyagamo nka kuriya ariko ntihagira uwibundi muri munaga akabona amajwi yabonye ibi bintu byaba ari sawasawa bari bose bagomba kujya mu nteko ishinga amategeko muri Kongo nta mwopoza yigeze afungwa nta wishwe nta waburiwe irengero Kongo ni Republika ya Demokarasi ya Kongo nuzongera kuvuga ko Republika na Demokarasi reka demokarasi bamaze kuyishinga imizi igisirikare cy'u Rwanda cyemeje amakuru y'urupfu rw'umusirikare wo mu ngabo za Republika ya Demokarasi ya Kongo FARDC warasiwe irubavu ahagana saa saba n'iminota icumi z'ijoro hari na nijoro rishyira kuri uyu wa kabiri tariki ya 16 Mutarama 2024 nibwo abasirikare batatu ba FARDC binjiye mu Rwanda umwe muri abo basirikare yarashwe ubwo yarasaga kubamuhagaritse abandi basirikare babiri aribo Sergeant Asman Mupenda Termite w'imyaka 30 Korpora Anyasaka kwa w'imyaka 28 bahise bafatwa mpiri ariko muri kumva inkuru mwoze kumva ni ya mbere ngira ngo zose izi ni inkuru ebyiri z'ikinyamakuru kimwe RDF yatangaje ko aba basirikare bafatiwe mu mudugudu wa Isangano akagari ka Rukoro umurenge wa Rubavu bakaba bafatanywe imbunda imwe yo mu bwoko bwa AK-47 magazine ebyiri zarimo amasasu 105 aba basirikare ba RDC kandi bafatanywe n'amasashe yarimo urumogi bambaye n'ijire imwe ya antibar ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda bwavuze ko ku ruhande rw'u Rwanda nta wishwe cyangwa ngo akomereke bukanizeza abaturage cyane cyane abaturiye ibipaka ko inkiko z'u Rwanda zirinzwe yala umusirikare barungira ngo rero iyi nkuru ni ya mbere ahangaha urabona ko iyi nkuru bayikoza RDF imaze kugira ikitangaza ariko iya mbere yo umuseke bavuga ati amakuru dufite yizewe mugenzi wabo wari ufite amakuru aturuka ahantu aho abafatiwe nuko byagaragaraga ko basinze uwo ni umuseke bari basinze kuko baza wabonaga bitwara nk'abari mu gihugu cyabo kandi bagenda ntacyo bikanga urumva rero ntabwo bari bazanywe no guhungabanya umutekano ukurikije aya makuru umuseke uvuga yuko baje ntacyo bikanga kandi bigaragaza bikomporta nk'abantu bari iwabo buriya karikana barimo nyine basinze baravuga ngo bafatanye urumogi cyangwa se kirumva ko tuju ntabwo bya byose ari ubushotoranye ntabwo babyita ko ari ubushotoranye ibi ngibi ndumva umuntu yabikonfirima gutya niko ngiye mbibona
niba nawe tubibona kimwe komeza utube hafi kore subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu nuko rero hano rero iyi nkuru yakomeje kuvugwa cyane n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye nuko ikana mu murenge wa Gahara barasaba gusubizwa amafaranga yabo kugira ngo ashyirwe mu bindi bikorwa bibateriza imbere ni nyuma yitabwa muri yombi wari gitifu murenge akeshwaho kuyanyereza abatanda amafaranga yo kugura imodoka y'isuku n'umuteka ariko ibaza kugira ngo abaturage bagire naho bagurira imodoka leta kandi leta ifata inkunga igafata imisoro n'ikizi ni za modoka tuvuga ngo ni muntuza ni gato aba nabatanga ngo batanze amafaranga yo kugura imodoka y'isuku n'umutekano bo mu murenge wa Gahara basaba hani Kirehe district gusubizwa amafaranga yabo kugira ngo ashyirwe mu bindi bikorwa bibateza imbere ni nyuma yitabwa muri yombi rya gitifu murenge akekwaho kuyanyereza nyuma akaza no kuyatirwa igifungo cy'imyaka 5 afatanye ne bakirira batirira singa none ubuyobozi bw'ingabo z'u Rwanda buratangaza ko abasirikare batatu buhenye inkuru twayivuze abasirikare ba FARDC ni inkuru ikomeje kuvugwa hangaha hano rero ngira ngo ni ibiri iwacu mu Rwanda turaza kubigaruka none mu kanya tubabwira indi nkuru ihari ngo rero wari utwaye muri moto ufite hano muri Amerika ndabona na Trump nawe agiye kugaruka mu butegetsi niba bizamworohera kuko Trump muri mu Rwanda kuko Trump yagaragajwe ko akifuzwaho ko yakongera akaba perezida none Trump rero wigeze kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika amatora y'ibanze none Donald Trump wigeze kuba perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatsinze amatora y'ibanze mu ishyaka rye ry'aba Republike muri leta ya Iowa mu gushaka uzahagararira iri shyaka mu matora y'umukuru w'igihugu mu majwi 99% y'abatoye Trump yagize amajwi 5.1% akurikirwana n'uwo bita DeSantis wagize amajwi 21.2% mu gihe Haley yagize amajwi 19.1% urumva intsinzi rero iyi ntsinzi ya Trump rero muri leta ya Iowa yatumye benshi bongera kuvuga ko uyu munyapolitiki gifite amahirwe menshi yo kuzegukana umwanya wo kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika Trump nawe akimara gutorwa muri aya matora yibanze muri leta ya Iowa yavuze ko yifuza kugaruka ku butegetsi agasubiza ikuzo igihugu cye ngo cyakomeje gutakaza imbaraga kuva yava ku butegetsi ubwo yaganiraga rero n'abamushyigikiye Trump yagize ati twari igihugu cy'intangarugero mu myaka 5 ishize ariko ubu igihugu cyacu kiri mu manegeka yaboneyeho rero kandi kwizeza bimwe mu byo azakora igihe azaba yongeye gutsindira kuyobora Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri manda ya kabiri birimo guha ubushobozi bwisumbuyeho urwego rwa police uwo ni Donald Trump ugiye kugaruka na umurava mwinshi cyane mu matora ya perezida wa Repubulika muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hano mu Rwanda se bimeze gute umurenge burera rero mu murenge rero wa twigarukira iwacu mu Rwanda tuzenguruka hirya no hino tumenye uko bimeze uko ubuzima bumeze ubuzima mu Rwanda burakakaye cyane urakakaye ndagira ngo iki kintu nzakigarukeho abantu benshi mu Rwanda bari kurira mwamvise yanzara ngo uhagarari kurye ubu ngubu ahubwo bikorera komeye ubu noneho n'imvura imeze nabi imikuku imeze nabi imihanda iri kuritagurika n'imisozi nta hantu hatabaye amanegeka mwabonye umuhanda wa leta ukuntu wabaye ngaho nawe nibagenda bimuruya muhanda bagushate wawujyane mu ijuru cyangwa gushyire hejuru y'amazu yawe kuvuga ngo uzimura abantu kubera ngo amanegeka ariko aha hantu bimuye abantu hari nigeze mubona hari ahakundutse ni ku rutare harakomeye ariko ahantu henshi mu Rwanda hashize ndavugana n'abantu hirya no hino mu gihugu bati tumerewe nabi hari imvura niri kuzanira by'amanindi gaturuka mu nziga kukumura ngo pyu amazu yamaze none mu murengero rero wa Rugarama ho mu karere ka Burera hari abaturage batewe impungenge n'abaturage bafatwa bakajyanwa mu bigo by'inzererezi bashinjwa ibyaha batafatiwemo bagasanga hari abajyanwa muri ibyo bigo barengana hano rero ni muntu uzani hariya muri umurenge wa Rugarama ho mu karere ka Burera ibi ngibi ngira ngo
ibyo byo ni ibintu bisanzwe mwarabyumvise no ku munyamakuru bita ngo bokasreve kariya kareka karongi wakritse ibibazo biri kubera mu turere karere n'iki bagashibuka bamujyanye niba ari tonga ati niba ari tonga sita nibigo by'inzererezi nk'ibyo ngibyo ari no munyamakuru none abaturage baragira afata umuntu bakamujyana mu nzererezi ubundi z'umuntu w'umugabo ajya mu nzererezi gute erega niba ari cyo bita code penale procedure penale cyangwa civile n'ibindi n'ibindi byagombye kuri ati uyu muntu yakoze icyaha kihe gituma ajya guhanwa byerekeranye n'amategeko kugira ngo umuntu w'umugabo bamujyane mu nzererezi hano ni muri karere ka Burera ni mu karere ka Burera ahangaha ndozi ndabona ari page ya Facebook TV1 ku iyi nkuru Rubavu rero muri iki gitondo cyo kuri wa kabiri ingabo z'u Rwanda zije zirasheke inkuru twayivuzeho ko zije zirashe bakomeza bavuga rero ko ndabona ari itangazo rya Rwanda ntoza RDF bavuga ko this morning tingi barabivuga ibyo ngi twayivuzeho hamwe mu bahinzi b'ibigori rero mu karere ka Gatsibo baravuga ko umusaruro babona hari ubwo ubapfira ubusa kubera kutagira inganda ziwutunganya bagasaba ubuyobozi ko bwakorana n'abashoramari hakongerwa inganda zizajya ziwutunganya kugira ngo imvune z'umuhinzi zigabanuke nimubirye nimubona muri kugira mujye muhinga ibyo mushoboye kurya niba mubona biri kubapfana ubusa kugira ngo muzahinge byinshi bibapfana ubusa kuko ndabizi hari abantu babwira ngo ati muhinga urusenda dore uruganda rw'urusenda ruraje cyangwa muzabona umushoramari mwarabyumvise mu majyepfo twigeze kuvuga iyo nkuru bahinga urusenda umushoramari akarujyana ubwo ntanabishyure abaturage bagasigara mu bukene rugapfira aho ngaho ibitunguru muzare yo babwe mu majyarugo muhinga ibitunguru na gisenyi ibitunguru bikabura ubigura barabwe ngo bazazana ngo inganda zibikonserva n'ibiki n'ibiki abaturage rero mujye muhinga musangire na bagenzi banyu bino bizaya bigenda neza hano bari ko bakomeza rero bavuga ko mujye abaturage bo mu bice bitaragezwamo umuriro w'amashanyarazi bakomeza kuzamura ijwi basaba ko nabo bagezweho umuriro kutisha iterambere ryabo hari abatuye mu murenge wa Rusatira mu karere ka Huye bavuga ko umuriro bawuhawe ariko amikoro make agatuma ntacyo wakoresha kuyishyura kubona umuriro ni kimwe no kwishyura ni ikindi umuriro iyo ufite ugashyiraho televiziyo ntumenyana umuriro ugiye buri ufite umuriro ukajya ushyiraho televiziyo ku buryo ureba wenda ukajya umuriro usigaho ushyiraho n'amatara ukabwira ngo hari n'umuyaga ugurutse urimo ikibazo cyane umugabo rero arakekwaho kwica umugore we ni inkuru yavuzwe hari abavuga ko ubutaka bwabo bwataye agaciro kubera kutagira ibikorwa remezo ibyo byonyine ubutaka budafite ibikorwa remezo hane mu Rwanda byongere kubibutsa ko mu Rwanda ari kiri kibazo ubu ngubu kigeranye n'imbuto imbuto y'ibijumba ahantu heje iri kugenda ibibazo imigozi yarabuze nababwiye umuntu wavuturutse mu majyepfo ntara majyepfo muri Gitarama ukava icyo bita mu Ruhango ukaza kugura imigozi mu imuhanga kuyigura umvu uzayitegera uzagire gute ibibazo by'ibiti by'imyumbati byarabuze ibiti by'imyumbati abantu babuze imyumbati yo gutera ibyo byose biri mu bibazo bibangamiye abanyarwanda kukerekeranye n'imbuto imbuto gakondo kandi zitagombye kubura urumva ibyo ngibyo hari ndi nkuru twa none rero bavuga ko abagemuriye ibikoresho bigizwe n'amabuye n'imicanga byifashijwe mu kubaka ruhurura iri mu murenge wa Gashora ho mu karere ka Bugesera baravuga ko bamaze igihe bategereje ko bishyurwa amafaranga y'ibyo bikoresho bahagemuriye none ngo amaso yaheze mu kirere ngaho mbwira ko dufite leta ngo ikunda abaturage gukorera abaturage gushaka ko abaturage batera imbere icyo bita gutayiminga cyangwa se ku igihe mbere y'igihe si igihe na nyuma y'igihe si igihe igihe ni mu gihe niba umushoramari yapatanye kuzakora umuhanda cyangwa azakora iruhurura nkuko bimeze icya kene amafaranga akayabonera ku gihe kugira ngo ibikorwa bibare niba umuturage yagiye gukora uwo munsi kugira ngo arye ubundi yagumye no guhita cyura amafaranga nk'umubyizi ariko none iyo agemuye ibikoresho baravuga ko abagemuye ibikoresho bigizwe n'amabuye n'imicanga byifashishijwe mu kubaka ruhurura iri mu murenge wa Gashora ho mu karere ka Bugesera baravuga ko bamaze igihe bategereje ko bishyurwa amafaranga y'ibyo bikorwa urumva bahagemuye none ngo amaso heze mu kirere aho mbwira abaturage rero ngira ngo
n'abaturage baragemuye niyo Rayini kora company. Ndabona hano iyi company ngo yitwa niba ari niyo Rayini kora company yite di Gasabo muza Gasabo Kinyinya ibingibi abantu bagomba kwishyurwa abaduhaye ibikoresho harimo burindwi Venuste ugomba kwishyurwa miliyoni imwe niba ari n'ibihumbi magana inani Shimiyimana Oscar ugomba kwishyurwa ibihumbi magana atanu Nyirahumure Feliste kwishyurwa ibihumbi magana ane Dukuze Michel ibihumbi magana atanu abakozi abaduhaye ibikoresho none abakozi harimo Tuyishime Jean Damascene ibihumbi magana inani Mwizerwa Loise ibihumbi magana na mirongo ine Umwiza Esther ibihumbi mirongo itanu yose hamwe miliyoni enye n'ibihumbi bine magana inani na mirongo icyenda kambwira miliyoni enye badashobora kwishyura abaturage ngo bagende bajye kwiberaho hari abatanze ibikoresho hari abakozi hari abagize gute umunyarwanda niyitwa n'inzara aya mafaranga hagombye kuba dore ni mu bihe by'abana bari no gusubira ku mashuri hagombye kuba ariko abana bari kuyajyana ku mashuri yagombye kuba ari gutunga imiryango iyi ngaha ngira ngo ibyo turi gusoma aya makuru ni amakuru twagiye dukura hano ku binyamakuru ariko ibyo turi gusoma tubereka hano hirya hino n'ubimeze gute ni TV One Rwanda Facebook page yabyo ndabona arahangaha ese hano komantira hano n'umuntu avugikira anavuga niko babaye bambura abantu onika Kasamu Emmanuel Habumuremyi aravuga ati ntiharebwe icyakorwa n'ukuri nderabakura Jean Bosco aravuga ati nizere ko aho atari mu Rwanda none se nihe mu Bugesera nihe ntihatari bihangana ntagora abaturage buryo bataka kwamburwa buri gihe baba bari mu marira y'ukwamburwa none rero Kamonyi Musambira umugabo akekwaho kwica umugore we amunize nyuma y'amakimbirane bahoranaga ashingiye ku mutungo iyo ni hano mu Rwanda nyine hano mu murenge wa Gihundwa mu karere ka Rusizi hari umuturage usaba ubuyobozi kumufasha kumwishyurira umunyamahanga kumwishyuriza umunyamahanga oya umunyamahanga ashingwa bikorwa akagari wamusenyeye inzu ariko avuga ko yatumwe n'umurenge nyuma akarere gategeka ko abayobozi bombi bafatanya kwishyura ariko hishyura uw'umurenge gusa ntagomba kumwishyurira iyo nzu ariko ngo hishyuye uw'umurenge gusa wenyine aho ngaho ni iwacu tujuru ku bibazo by'abaturage hirya no hino urumva ko hano hantu hose mu byo turi kuvuga mumbwe nta gisubizo turabonamo nta cyiza turabonamo ngo bimeze bityo mu Bugesera bimeze bite tugiye Gihundwe nta muturage ararira tugiye mu majyepfo ndi yishundi tugiye mu majyaruguru tugiye Burera tugiye turi kuzenguruka igihugu cyose twerekana situation y'ubuzima bw'abaturage mu murenge wa Busogo rero mu karere ka Musanze ari abaturage barenga magana ane bashinja komite nyobozi y'umudugudu wabo wa Mutaboneka mu kagari ka Kavumu kuri gisa amafaranga yaba angana na miliyoni mirongo itandatu n'eshatu batangaga mu itsinda ryo kwizigama kugira ngo bajye batanga ubwisungane mu kwivuza ariko mbwira urumva izo miliyoni mirongo itandatu n'eshatu abaturage bagera muri magana ane mu murenge wa Busogo mu karere ka Musanze hari abaturage barenga magana ane bashinja komite nyobozi y'umudugudu wabo miliyoni mirongo itandatu n'eshatu ubundi nkubwire nje ndi perezida wa repubulika cyangwa se ishyaka ryanjye riyoboye igihugu tukumva ngo abaturage batanze miliyoni mirongo itandatu na zingahe zo kwizigama iki cyaba ari igikorwa gikomeye ahubwo cyo gushaka cyo kugira ngo nanabegereze banki n'ibindi bintu n'ibindi bikorwa bikomeye kugira ngo ubucuruzi none ubwabo cyangwa ibintu byunguka bihite bitangirira aho ngaho ziriya miliyoni mirongo itandatu n'eshatu ni miliyoni nyinshi cyane z'igishoro gikomeye cyane zifite akamaro zagirira abaturage bose akamaro ziriya miliyoni mirongo itandatu n'eshatu ashobora kuvuga uti dushinze banki aha ngaha izajya ibafasha izajya yunguka tuzitangije umushinga wenda w'imodoka tuzitangije umushinga w'amato tuzitangije umushinga w'ubuhinzi ku buryo abaturage biyemeje kwikusanyiriza ahubwo ubungubu bababwira urumva icyo bakoze ni igihe ubuza uyu muyobozi w'umudugudu yari izi miliyoni mirongo itandatu n'eshatu wenyine ibuze zari zibitse hehe banki zari zibitsemo ese aya mafaranga atangwa adafite uburyo ya management ya cyangwa adafite uburyo agomba gucungwa gutu leta izishyure aya mafaranga miliyoni mirongo itandatu n'eshatu ariko urabona ukuntu abanyarwanda narababwiye ngo ntabwo abanyarwanda turi abanebwe ntimuri abanyarwanda twicara inzara ikatwica hagarari kurye zanzara mba ni iki kibazo n'abayobozi dufite
ikibazo n'abayobozi badufite deho amba nibyo tujye tubibabwira kuvuga ngo no guhera hasi kujya rwera hejuru kujya hasi kuko ibibazo byose ntabwo byagombye kubaho nta buryo ikibazo kijya kujya mu itangazamakuru cyamaze kuba gaterera nzamba cyamaze kuba ibindi bindi kuko ari ikibazo cyagombye gukemuka agresiyo rwandeze agresiyo rwandeze hano ndavuga afro info hano sinzi ntoza ndoze iri kugira ariko vuba rutangaje niyo muri Congo iyo afro info tuzareba neza icyo bavuzeho ariko ikibabaje ahangaha ni abaturage bahangayikishije abantu bamwe mu bayobozi mu nzego z'ibanze biganjemo abayobozi b'uturere barifuza ko imibare itangwa n'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamubare yajya itangwa amakuru arambuye kugeza ku rwego rw'umudugudu kugira ngo bifashe kubona amakuru ahamye hano rero twigire ari inkuru y'icyogo yajekeje umuhanga ngo cyogo ngo bamwe mu bagize cooperative y'ababagira inka mu misizi baratakamba bavuga ko umuyobozi wabo yayinyaze umushinga wo gucuruza amayezi akawikubira ku buryo amafaranga yose avuyemo ayitwarira abasigaye barwanira mu mayezi abari kurya mwihangana bari ku meza mwihangane mutubabarije kuko nuko nyine bimeze kera ibyo bivune ibyo zo deshe zo munda yamara kubaga nka bara basanga bipaki yari ku kiro birunze hari ya birunze nani ikintu byanamara ariko mu Rwanda ntuzasanga barya imbwa ntuzasanga barwanira ya mavuna mweto ya mayezi ntuzasangira barwanira mu kimoteri mwumvise umuzungu wiriya ngo ufite mu Bugesera ngo ufite umushinga wo kubaga inkoko agafata amanono akajya kujugunya abaturage bajya kurwanira ya manono mu kimoteri abonye wa muzungu abonye abaturage bari kuyarwanira bajya kuyarya ahita avuga atari amanono yanjye muyazane nzajya nyagurisha none akagiye yabagurisha niba ngo inono rimwe ari 50 ikirongo niba ari 1000 ngaho mu mbwiro rwa buzima abanyarwanda barimo kurya imbwa amanono ubura bw'ingurube ubura bw'inkoko amayezi kujya kuyarwanira ngo umuyobozi none ari kuyarwanira n'abaturage sinzi birarenze hano ni ishyogwe muhanga hari mu majyepfo gitarama none mu murengero wa Bigogwe ho mu karere ka Nyabihu hari abaturage basaba gufashwa kuko bavuga ko bugarijwe n'inzara dore ko n'abayobozi babasuye ngo babahaye amandazi aho kuba ibyo kurya bisanzwe hano rero ngira ngo n'abayobozi ngo mu Bigogwe abaturage barashonje bikira bona ngo umuntu umukecuru kunameze mwitegereze neza mwirebere ukuntu ubwo buzima rebo umukecuru ahantu ari ukuntu abayeho baramusuye bamwihera uturindaza ari abayobozi yarona hano tujuru ni kuri page ya Facebook TV1 twari gukura izo nkuru ati ha baraje bakyakora barakoze bamuha uturindazi ubwo munsi yararokowe yabayeho ariko inzara iri mu Rwanda kurahiye ariko iyo bavuga bati mu Rwanda nta nzara ihari ubuzima bumeze neza ego ariko aha naho rero nuko rero katwiganire ku musozo tubashimira uburyo mukomeje gukurikira ibiganiro byacu komeje kubana natwe gukora subscribe like ndetse na share ni mwiza rwa Silva rero president PS mbere akuri Kigali mu Rwanda ikiganiro rero tuzongera Imana ibarinde ciao.